Mbere y'uko utangira, kanda kuri description winjire kuri iyi link yacu. Numara kuyifungura ugeze aha, uratangira wiyandikisha. Nk'uko ubibona rero, urashyiramo nimero yawe ya telefone ahabanza. Nimero ya telefone ukimara kuyishyiramo, urakurikizaho umubare w'ibanga. Umubare w'ibanga wandike neza ku buryo wongera kuwusubiramo bwa kabiri, subiramo ushyiremo umubare w'ibanga, nurangiza gushyiramo umubare w'ibanga, nk'uko ubibona iyi application yacu, mbere y'uko dukomeza, ifite ibice byinshi. Aho hasi ushobora gukuramo iyi app ukayitunga muri telefone ukajya uyinjiramo direct, aho hakurikira ushobora kubandikira kuri WhatsApp n'ahandi. Ubwo rero reka dukomeze. Turahita twinjira muri application yacu. Tukigeramo duhawe welcome bonus. Welcome bonus y'ubuntu urayibona, impano ya Tesla, igihe ni iminsi 5 imara, urakanda ku ibuto yemeze, ubwo tugiye gushora imari muri welcome bonus ya 200. Tayari ubu tuguze umugabane, urawubona nguwo hejuru. Umugabane wacu tukiwugura kuko utararangira, iyo urangiye ubiboneraho ariko nturarangira. Tayari tugeze home page yacu, urabona ko dufiteho zeru. Dufite zeru kuri balance, hariya hari kubitsa no kubikuza urabibona. Tayari rero ubu ushobora kugura umwe muri iyo migabane ubona hasi. Aha rero tugiye kugura umugabane w'amafaranga 2800, niwo mugabane muto. Uyu mugabane inyungu ya buri munsi ni 4000, 8040. Ucyemeza urabona ko hari imigabane itandukanye, uwa make ni 2800. Uw'ibihumbi 10 wunguka 45,000, mbese nawe urabibona ko imigabane igiye itandukanye. Uko umugabane umeze aho hasi aba ari inyungu ya buri munsi, aho ubona h'umutuku. 500,000 urabona inyungu, 100,000 urabona inyungu, mbese urabibona, ariko twe tugiye kugura umugabane w'2800. Iyi app yacu ntabwo ari ubuscam, ikora neza, ikorana na MTN bitagombeye kuvuga ngo urohereza amafaranga umuturage, oya, uyohereza kuri code yabo. Tayari twe duhisemo 2800, urabona ko tugiye kuyishyura muri secure payment. Aha ngaha urashyiramo nimero iri buveho amafaranga ugiye kwishyura yawe cyangwa se y'undi muntu iri buveho amafaranga 2800. Ukimurangiza urakanda ku bwishyu, ako kanya uhita ubona message muri telefone yawe. Iyo umaze kwishyura ukanda kuri iyo link ya kabiri, iyo buto ya kabiri yanditseho "Ndarangije kohereza", ako kanya uhita ugaruka kuri home page. Ukigera aha ngaha rero kuri home page yacu, ngiye kukwereka uburyo bundi ushobora gukoreramo amafaranga y'ubuntu. Amafaranga y'ubuntu rero hano ushobora gukanda kuri iyo buto yanditseho amafaranga y'ubuntu. Tayari urabona ko bakubwiye ngo akira amafaranga y'ubuntu, rero iyo code ushyiramo kugira ngo uyabone, twandikire muri comment cyangwa se uze kuri WhatsApp group yacu nkuyobore uburyo uzajya uhabwa iyi code ya buri munsi, uzajya uhita uza ukemezamo ukabona amafaranga azajya ahita aza akiyandika hariya kuri zeru. Tayari rero urabona ko hano ku nyungu, iyo lisite ubona ni iy'abantu bamaze kubikuza. Iyo ni link ushobora guhereza umuntu akajoininga group, aho ngaho ni kuri profile yanjye urabona ko mfiteho zeru kuko nibwo nkifungura konti. Ubwo rero ibisigaye ushobora gukora subscribe, ugakora like, ukanasharinga ku nshuti zawe kugira ngo dusangire aya makuru.